Utambeshye, ubundi iki cyakoze muri iki cyumba koko? Ndagushaka, ndagukumbuye. Paul, nsohokere mu cyumba. Vincent, ndagukumbuye nka mbere pe, basi ihangane. Sohoka mu cyumba niyambarire musange muri salo. Vincent, ndagukumbuye, ngwino ku buriri, ariko ngwino. Ese ntabwo ubona ko nkushaka? Ndagushaka. Wansohokera mu cyumba ugataha? Ndagukeneye nka mbere, Vincent, ndagushaka. Nsohokera mu cyumba utahe. Kandi naje kukureba. Si ibyo uvuga bya mbere, simbizi, ubwo ni ibya mbere nyine. Vincent, Uyu munsi hari icyahindutse? ndagushaka. Nowela, please, mbabara ntumurebe. Ngwino ku buriri, ndagushaka. Ntabwo nza. Ndagushaka, ariko si Vincent. Yewe, ntabwo nza. Basi waretse kumbabaza. Mbisa Ese niyambara. waretse kumbabaza basi? Ntabwo ubona ko nkushaka? Ubyibutse ubu. Vincent, urabizi ko ngukunda, ndagushaka rero nka mbere. Ntabwo biri bukunde. Nsohokera mu cyumba niyambarire nigire mu kazi, njye ku kazi. Vincent, ntabwo nshaka kumbabaza, mbabarira pe, ntabwo nshaka kumbabaza, ndagushaka nka mbere. Ariko ubu uzi ko uyu mwanya nshobora guhamagara kuri RIB nkavuga ko waje Ese hari ikintu waje nagukoze? Waje Ndagushaka. Nese kunzira mu cyumba utabinsabye, urumva Njye bihuha? ndagushaka. Ntabwo bikunda rero. Ndagushaka nka mbere, Vincent, wimbabaza pe, mbabare please, sibyo? No ku buriri. Nora, ushobora kongera kunkora ugatuma dushwana kandi ntabiramukanye. Nsangwe no ku buriri, ndagushaka. Haguruka nkwereke. Ase Vincent, wajya ureka gufata ibintu Haguruka nkwereke. Wajya ureka gufata ibintu ukabikomeza. Nsohokera mu cyumba nagusanga muri Ndagushaka salo. nka mbere, ntabwo nyisohokamo, ntabwo nyisohokamo, ndagushaka nka mbere, ndagushaka, ngwino ku buriri. Ntabwo Ndagushaka. bishoboka.